abari muna wakunda abana bana muze muze twige muze twige karibu rero kuri Ivona TV bavyeyi mudukurikira mbahaye ikaze kandi barareka kuzana abana banyu ngo twige ikinyarwanda nzi ko ari ababyeyi bankurikira baba muri Asia muri Europe muri Afrika muri Australia ndetse n'aba muri Canada no muri Amerika n'aba bahibye no hino bose ndabararika ngo munze twige ikinyarwanda kandi nk'aho kanya rero muri aka kanya tugiye kurebera imbuto njya mukunda kuzihaha muri magaze ariko abana bakaba batazizi mu kinyarwanda none rero babyigiye kubaho umukoro nimujya mujya kuhaha mujye mubaza abana banyu ku rwo rubuto rwitwa mu kinyarwanda kuko tugiye kubirebera hamwe ni karibu rero abana utega amatwi iki bakita inanasi inanasi nayibonye inanasi isa nk'ihanda ho gatoyi rero iyi ni imineke yari umwe ni umuneke murana ko imineke yacu irahiye cyane ikiba cyita manderene manderene abana ko ufite ibara rero ryitwa orange dufite na pome mu kinyarwanda nayo yitwa pome iyi ni pome y'icyatsi hari icyitwa indimu nayibonye indimu dufite na cunga ndimu ni kinini hari n'intoya zazo ariko iki cyitwa cunga ndimu dufite na pome pome yo iratukura itandukanye na yandi icyatsi nabahaye nibonye iyi ni itukura iyi ni icyatsi ariko zose ni pome dufite ni cunga mwaribonye icunga ryacu icunga dufite urunyanya utarero nujya guhaha mama ziza kubaza icyo agiye guhaha urunyanya mwarubonye urunyanya ushobora kururiraho baruteka mu biryo urunyanya narwo n'uburyo n'urubuto dufite rero n'iki bakita umwungu w'amazi umwungu w'amazi abana nzi ko benshi bawukunda n'abantu bakuru barawukunda kandi uraryoha mwabonye rero imbuto hari n'izindi nyinshi cyane tutabashije kuvuga ariko uyu munsi twarebeyeho izi ngizi rero tugiye kugenda dusubiramo tuzisubiza aho twazivanye umwungu w'amazi urunyanya cunga ndimu icunga indimu manderena pome itukura pome y'icyatsi imineke ihiye inanasi ubwo rero utaha nimujya guhaha mujye mubivuga mu kinyarwanda Karani ufite iki igitunguru kanya karani ufite iki akanyanya runyanya pepapa saru karani ufite iki bite ufite iki bite nyine ukina bita karoti baza bebufu ufite ufite ufite